Wowe. Oya, ongera se, ongera. Ale, warekera Ongera. wowe, kuko nawe ngo niwe wakwita umuntu akaboko. Ahubwo nawe ndanabahonda nawo. Uzi ngo niyibagije ukuntu umaze iminsi nkoroga wowe. Wowe aho ngaho wifata ugakubita umuntu w'umugabo. Ongera uvuga ngo ngende ndwaye. Utamukubise kandi nawe. Urandeba iki? Urandeba? Igihe wifatiye, reka nkubwire nyami. Urandeba Uzaba icyo? mu kumushinja uzawubise uhari papa. Erega ni amagambo yawe nawe bikubwiye ngo Va hano, bazaza. sogera. Va hano. Ndashaka unkubita unyice, ndashaka unkubita unyice, nyiciranga. Okay, ntekereza ko wumvishe umugambi uyu mwana afite. Ushaka Ngaho kumfira? komeza kubika. Ushaka kumfira? Komeza kubika. Ushaka kumfira? Papa. Tomoka se, jyana byemera wowe. Weba hano, ngwino nkubwire. Nyogosha, wa mukaritasi mubana ari he? Uwuhe se? Wa mukaritasi mubana. Araniwandetse, araniwandetse. Ale. Ziba. Ale. Ngongera uvuge none. Ongera uvuge se. Se njye none. Ongera uvuge se. Wowe uri kunsunika ibiki? Wowe uri kunsunika ibiki ko nawe ndi bubahonda? Kwirirwa mu buntu bw'ubugambo budafitiye abantu akamumaro. Nyami, vuga ibintu twavuze. Ceceka aho ngaho. Nyami, isura ukuntu ari kunkubita nyami, papa njye. Ceceka, ceceka aho ngaho. Mushenzi. Wowe Uzajya uraranyuma. ugira ni wowe iyo nkoni wayikubita waba. Ziba, ceceka, ceceka. Ceceka, Nyami, vuga ibintu twavuze, bane kunkubita. Ceceka. Njye wumvishe vuga ibiki? Ceceka se. Wowe. Urakanye. Oya, ongera se, ongera. Ale, warekera Ongera wowe, uvuge. kuko nawe ngo niwe wakwita umuntu akaboko. Ahubwo nawe ndanabahonda nawo. Uzi ngo niyibagije ukuntu umaze iminsi nkoroga wowe. Wowe aho ngaho wifata ugakubita umuntu w'umugabo. Ongera uvuga ngo ngende ndwaye. Utamukubise kandi nawe. Urandeba iki? Urandeba? Igihe wifatiye, reka nkubwire nyami. Urandeba Uzaba uhari icyo? mu kumushinja uzawubise uhari papa. Erega ni amagambo yawe nawe bikubwiye ngo Va hano, bazaza. sogera. Va hano. Ndashaka unkubita unyice, ndashaka unkubita unyice, nyiciranga. Okay, ntekereza ko wumvishe umugambi uyu mwana afite. Ushaka Ngaho komeza kumfira? kubika. Ushaka kumfira? Komeza kubika. Ushaka kumfira? Papa. Tomoka se, jyana byemera wowe. Ese mama kira, icyayi ntikiraboneka? Siko ntakererwa miserega. Kuri pe. Siko mbona uri gufunga insumbana nawe umaze Siga, gusaza. siga. Umugore mwiza se wawe bimfashe musa. Yewe, nuko wakerera misa, sinakubyukije kare kose. Uzi, ntuzi ko misa ya mbere itangira kare nyine? Wiyongeza uryamye. Ah, reka ngaho tebeza neza. Ntubona ahubwo? Eh, Ah, niko. Ese uri wicara. Yego, nibyo, ariko kirabo ko ntamwumva muri iyi nzu yagiye he? Kirabo mwohereje gukubura hano hepfo muri ba bahungu. Avuga mu bapangayi se? Eh, hari ndahanyuze mbona hari ibintu by'umwanda, ibirabo byaguye hasi. Abahungu rero babizi n'umwanda wabo. Akabazuri b'iki gihe. Reka ni abanyamwanda Kuva ryari rwose. se kirabo agomba kujya gukora isuku mu bapangayi? Oya, nabona none se numvaga ntameze neza, nege wari kuhikuburira. Ndangije ndamubwira ngo agende ahankuburire. Rero urabizi ko abahungu bawe nabo niyo abakobwa bazana n'ibyohe byaho, ntabwo ntibabafata umweyo ngo basige babakuburiye. Wabagiriye impuhwe. Oya, nta, ariko biriya biraza gusubirwamo. Reka da. Hari ibyo mbona ntazihanganira. Avugije ukuri, ibiki? Hariyo agakungu. Agakungu? Agakungu kameze Muri bariya basore hariyo agakungu kandi ntabwo ngashaka. Bimeze gute Njyewe se? ndi kumva nanabirambiwe rwose. Byaba ari abahungu n'umukobwa bazana, ntabwo rwose mbona mbyishimiye. Kuki? Nuko nkubwiye kandi papa kira urabizi ntabwo njya nkunda gufata imyanzuro, ariko bikore mu nzira z'ikigendo. Ese mwakira, ntazi yuko umuntu yaha inzu abapanga, inzu iba ari iyabo? Agakungu kaba ari abahungu rega ntabwo ngashaka, nta nubwo na n'ubu urumva icyo nkubwira rwose. Kira, mbabarira, mbabarira. Ubu kubona teresi itaraza, umunsi yaje azabacika. Ariko mbere yuko njya kuri Tracy, Bariya ntibamucutse umumpe, wabonye hari impuhwe bagira. Se nkubwire mu kirabo, mbere yuko njya kuri Tracy, nagira nkwibutse yuko iyo umuntu wamuhaye inzu akakubera umupangayi, inzu aba ariyo aba yigengaho. Ibyo rero ugomba gushyiraho amategeko n'amabwiriza agenga abapangayi. Tureka ta. Nuko bimeze. None se hano ni mu gipadiri? Ntabwo ari mu gipadiri, ariko nta nubwo ari no muri ntuza hariya, ntabwo ari muri kadirake cyangwa nako muri hamwe babyinira mu tubyiniro. Hariya ugomba Washaka kuvuga- hariya ni mu rugo, aha ni mu muryango. Tugomba niba ari izo bafite imico yabo, ntabwo baje kutwigishiriza abana imico mibi. Ntabwo mbishaka jyewe. Abagabo nta kintu mwitaho, kandi ingaruka iyo zibaye nitwe muzishyiraho. Reka rero nkubwire mu kirabo. Tangira ibintu bikiri hakiri kare. Reka yego, ariko kuri ibyo nkubwiye mbere byo ubyibuke. Ariko ikindi nanone, nagira nkwibutse ko nkwizera mu gutanga uburere. Ndagerageza. Ndakwizera. Ni ukuvuga ngo Tracy yagize ikindi kimubaho, ni ukuvuga yuko nawe hari ahantu waba wadohotse. Niyo mpamvu nkubwira ngo nihagira ikiba, kubera ko ubwo mba narangije kubibona nk'umuntu mukuru, nihagira ikiba kuri aba bana uzabyirengere. Oya, ariko nawe batoza uburere, batoza imico. Ikindi kandi, none se ubundi wowe uragira ngo hari abana babyaye, hari Tracy na Kirabo, ariko no kuvuga no mu bapangayi ntabwo wabura kubagira inama. Urabashyigikiye? Oya, njye simbashyigikiye. None? Ariko reka nkubwire, usibye n'abana bakuvuye mu nda aribo Tracy na Kirabo ugomba kugira inama, ariko na bariya bapangayi buriya, urega umubyeyi ni umubyeyi, nabo ntibabura kubagira inama yo gukubura aho batuye. None se abakobwa niba muvuga ko banabasura, babasura mu mwanda? Ubwo se ushatse kuvuga iki? None se nyine bagomba kugira isuku nabo, reka nabo ugomba kubatoza reka. None se bari urababwira bakumva? None se kuki? Umupangayi aza yumva ko ari wowe ugomba kumukuburira ugaharura, nuko bitanashoboka ngo no mu nzu bahagutegeka uhakorope. Oya se. Nta kintu biba bibabwiye, bumva ko ugomba gukora urugo rwawe. Niyo mpamvu None rero se iyo twangiye kuziba nk'abapangayi, bakaba bumva ko izo nzu ari iz'abantu? Ayo mabwiriza wayashyizeho? Ibuka neza. Wayashyize. None se ubu si bo bigurira umuriro se? Barayubahiriza? Umva, barara mu kizima. Oya, iby'imiriro byo nyine ni uko baba bagira ngo Niba barebe rero, amatelefone, reka barara ku twumvikane. mateleviziyo. Naho bihera nyine. Niba bigurira umuriro, niba bishyurira amazi, none se ni kuki batibuka kwikuburira? Reka kuhakubura urenga ibyatsi birabasanga mu nzu. Rero izo nazo ni zaba inshingano zawe, bagira inama. Narababwiye. None nibanga noneho umbwire nanjye nshyireho akwanjye. Narababwiye ko bagomba gukubura imbere y'umuryango. Ubwo rero nawe hari ibyo utarakora. Baranga. Ubwo rero nahisemo kubwira Kirabo ngo agende ahanyuze umweyo. Ni ku cyumweru, hari abashyitsi bagomba kuza, yewe hari n'ababasura, n'aba bakobwa babo bashobora kuza bagasanga hasa nabi. Ese babibona bate? Iyo uri umubyeyi ugomba kureba urugo rwose. Nibyo, ahubwo ntiwumva. Oya, ariko ntabwo uri kunyumva. Jyewe ndashaka ngo unyumve. Genda urebe cyangwa tubivanemo. Erega jyewe icyo nakubwiye ni kimwe. Wowe urimo urashaka kugira ngo nkoreshe ibintu by'amategeko, kandi Oya, uzi ntabwo neza- ari amategeko. Jye nakubwiye ikintu kimwe. Erega ni inyungu zanjye nawe no ku bana bacu. None se ubu rero ntabwo ubutanga? None ese wowe ko numva utamfasha, ubundi kuki utanyumva? Nyine yewe ndashaka kugira ngo unyereke ahari ikibazo. Ikibazo ni uko bazatwigishiriza abana imico mibi, nicyo ndi kwanga. Kandi jyewe ntiwizere mu bantu batanga Rwose uburere. nahereye kare mbivuga numva utari kunyumva, noneho ndabikubwiye, bafite imico mibi. Ariko reka nagira nkwibutse ikintu kimwe, mama Kirabo, ngira ngo reka nkongere nkwibutse ikintu kimwe. Ngira ngo abasore nawe urabizi. Kuzana inkumi bakazizana mu nzu iwabo, cyangwa ubwo buzima uzi ko nta busanzwe bubaho? Noneho urabashyigikiye? Ese ubwo buzima mu basore bubaho ko bubaho? Oya. Wowe Ntabwo icyangombwa mbikunze, ntabwo mbishaka. Icyangombwa wowe igisha, tanga uburere mu bana. Ubu se ndigisha abantu b'abagabo bangana kuriya? Oya, jye navuze kuri Tracy na Kirabo. Bariya se abana barabashuka. Bariya abahungu ni ba mafiyeri, bagira utugambo turyoshya abakobwa gusa, kandi nta kintu banabamarira. Ariko se ubwo urashaka kuvuga ko bariya bashuka abantu b'inkumi koko? Iyo ubirebye uba ubona ari ibintu byitonze, kandi ubirebye burya rero mu buzima buriya bajyaga batubwira ko ibintu bifite ibitama by'ibisore, Bitama. by'ibitesi nka biriya. Biriya biba ari ibibwa bizi gutereta gusa, nta kintu. Oya. No kubeshya abakobwa. Baranyishe. Si Kirabo? Umwana uriya ninde? Nyarukurebe, nyarukurebe, nyarukurebe. Nyamuneka kataza urebe. Reka nanjye kanze ndebe, ndebe. Kirabo ko arira yabaye iki? Mama yewe. Mwana yanjye we, ubaye iki ko wahogoye? Mwana wa, ubaye iki? Mbwira, ceceka, mbwira, ubaye iki? Mbwira. Ariko Mbwira, ubaye iki? Ceceka, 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 ngaho tubwire. Mbwira, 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 mbwira. Ceceka, tubwire, tubwire. Dore na Niko. papa yaje, mubwire. Niyo gutinyutse sha nkumi yanjye? Mbwira nkumi yanjye. Mubwire, tuzi, tuzi. Tuzi umbwire, tuzi. Tubwire Umbwire. icyo ubaye. Nyine. Uyu ariko. Oya, tuzi umbwire, Umwana tuzi umbwire. Umwana yahogoye pe. Yego, nkumi yanjye, tuzi umbwire, tuzi. Yababaye. Umbwire. Yababaye. Mama. Tubwire. Mu kanya ntabwo ari nkuntumye ngo ninjye gukubura hariya hepfo mu bapangayi. Nijya nkubwiye rwose. Mu Ariko se bapangayi. ubaye iki? Bakugize gute mu bapangayi? Mbwira mu. Kubura mu bapangayi? Yego. Nabonaga hasa nabi, hari umwanda, kandi reba ni mu basore, hariya hari imigirigiri y'abasore ntigikora isuku, n'abakobwa bahirirwa ntacyo bamaze. Ariko nabonye bikabije, ndamubwira ngo afate utweyo agende anyuzeho yize. None niko kuza arira. Tubwire, tubwire hakiri kare, inzira z'ikigendo. Nyine pa, nagiye kuko nari ngiye gukura mama ni bubi, ngiye ndigendera, ndapfura ibyatsi, ndakubura neza, ngejeje. Nk'uko usanzwe ubigenza. Humura. Ubwo nyine umukobwa ubana na bariya bahungu aba araje, arambwira ngo wowe ikidumbani, ndamubwira ngo njye ntabwo nitwa ikidumbani, ndamubwira ngo njye nakajya amenyera, njye niryo jambo ryonyine mubwiye ribi, n'Imana yo mu ijuru irabireba. Arangije aranaturuka hariya hirya. Ngo nde? Ngo nde? Wiwi, mbabarira. Ngo ni nde? Ubwire uwo ari we. Ngo ni nde? Arani uriya nyine ubyibushye, arangije afata urubanza, mama, ararunkubise, arankubita, arankubita, mama yewe, ahantu hose ndi. Ubundi iriya nzu wayihaye umugabo ufite umugore? Uwo mukobwa yaje ati ni umugore we, ni iki? Ntabwo ari umubamo, habamo babiri. Babiri? Harimo babiri? Ese ko nzi inzu, uko nzi nayo hari umuntu umwe, babaye babiri gute? Nyine bazanyemo n'abagore babo. Ngo n'abagore? Yego. N'abagore ntibabimenyesha? Ntabwo oya. Barambabaje ni ukuri pa. Ibyo Arankubise. tubireke, ibihangane, ceceka, tugiye gufata umwanzuro. Umva rero nkubwire, papa Kirabo. Yego, ndakumva. Inzira z'ikigendwa, ibintu mu nzira nziza, bahepereye ave, simbashaka, n'abo bagore babo bajyana. Ndi kwikeka, nikeka iki? Muri kumvuga iki se? Kuki wumva ko ugomba kumuhereza umwanya? Wowe si kuwumuhereza mbere y'uko mvugaho, wowe kuwumuhereza. Ndabiyamye, ibyanyu ntabyo nzi, naje mbisanga gutya. Nta mpamvu yo kugira ngo rero njyewe uze kunyikoreza imitwaro ntikoreye. Ibyo ni ibyanyu. Utangiye kuntombokera mbese? Ntabwo ndi bugutumbukira. Utangiye kuntombokera, utangiye kuntombokera. Ngo siko nshimye ko ugiye, uraherayo. Impera y'iki? Nese nyine uri kujyayo? Nese abaturanyi bazajya gusaza nawe usare? Bansaza, bansaza inyongera uriya rwana. Waba utandukaniye na Dumbari? Mwaba mutandukaniye he? Yego ye, ariko nawe ngiye kujya mbigenderamo. Ntabwo bisobanutse, iyi nzu wayihaye nde? Amakirabo rero, reka nkubwire, yewe, abantu baje kunsaba inzu ni abantu babiri. Hanyuma? Ni uwitwa Babunara. Hanyuma abo bagore barimo? Iby'abagore simbizi. Watashye ubukwe bwabo se? Umva, reka nkubwire, mama Kira, reka nkubwire. Abamama Batangiye kuzana abagore, batangiye kurenga, batangiye kunkubitira umwana. Buriya reka nkubwire, mama Kirabo, reka nkubwire, mugore mwiza, ndabizi abagore muvoma hasi. Ujye rero ushyiramo na logique. Oya, ibyo bya logique byawe by'abagabo ntabwo Oya, mbyumva. ugomba gushyiramo na logique. Ubu arimo araseka. Reka tuba tubikurikirane. Oya, arimo araseka Reka cyangwa arimo ararira? Nawe ntabwo ndamenya uruhare yaba yabigizemo. Oya. Reka mbanze nkurikirane menye Yewe, amakuru. ntabwo mbyumva. Kuva bankubitira umwana ntabwo nshobora kumva ibyo umbwira ngo bya logique. Logique Rero ni iyi se bari kunkubitira umwana? Reka mu kanya ndabikurikirana, amakuru ndayamenya. Shyiramo logique ariko. Ah, yizire mwana, yizire. Ma, ni ukuri. Ihangane, Barankubise nubwo papa atajya yemera. Oya, ni amafaranga yanjye yame yuzuye. Ntabwo kuma ayo ngaho, ntabwo ndi buyemere rwose. Se wowe gusuzugura ubikura he? Niba ngenda nkubwira ndaguhereza 500, n'ejo nongere nguhane, n'ikindi cyumweru nongere nguhane, mpaka bitanu birangiye. Ibyo bintu kubyumva None se ubu ndimo birasaba iki? ubu ndimo ndagusuzugura koko? Reba igihe gishize, ejo bundi uri kumwe n'uriya musheri wawe, ibuka ukuntu byagenze. Sinavuze gakeya. 500 urayafata cyangwa ntabwo uyafata? Ntabwo nyemera. Urampa amafaranga yanjye yuzuye. Reba ibifaranga byose ufite ngo urabamo Mbese magana ibifaranga atanu. byose mfite nta nagusobanurira icyo bimaze. Yahangaha ngiye kugera nkumanye na Babu twishyura inzu. Nese kwishyura inzu ngiye birandeba buri munsi? Si uko wari ubwira ngo we na Babo ngo kwishyura inzu. Ese ubwo bitanu nibyo uri kundeba urwo rujisho? Amafaranga nakuramo gutya ngo niyo uri kundeba, niyo uri gutuma undeba gutya. Oya arani rwose, reka tujye twumvikana. Mu 5000 ntabwo wakabaye 500. Noneho bigeretseho ngiye ngo biva ku mu agent. Reba ibifaranga byose akubikuje. Nyine mvuye ku mu agent kuba yari afite icyo agiye gukora mu Ubwo si yo nakubona wari kuza hano. Noneho nyaguhereze banyirukane muri karitsiye umbure noneho. Oya, N'ibyo naguraga wamperezaga hano, amafilime naguraga n'ibiki n'amayinite wampaga byose bive. Oya, uramba 5000, noneho ubwo uwo nyir'inzu muravugana no musigaremo bitanu. None se ubwo ariko arani ibyo dushyira mu gaciro. Urafata 500 cyangwa ntabwo uyafata? Ntabwo nyemera. Urayafata. Ntabwo nyemera 500. Urayafata cyangwa ntabwo uyafata? Nayo nigendera. Amafaranga yanjye yuzuye. Nta kandi gasanduku ufitemo se? Ese ko umuntu ugume mundeba urwo rujisho? Umbwiye ngo nimurebe sente turi twonyine. Ntuze ku buryo umuhereza undeba urwo rujisho ngo jyana none, jyana uryo ubimara. Mpamvu niyo mpamvu utuntu tutabyibuha tugira umururumba gusa. Fata 500 yawe. Ntabwo amafaranga nayemera. Kuva mu gitondo nta mukene nakira, kugeza zino saa nta bakiriya mfite. Ndakubonye ufite amafaranga. Urayafata cyangwa Ntabwo uyafata? nyemera. Uriya amafaranga yuzuye. Ubu se ko filime zasohotse nkaba ntarajya kurangura? Uzi n'ikindi, ndayatwaye. Oya, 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 oya arani, ni ukuri ko Imana korera Imana wange Satani unyishyure amafaranga yanjye yuzuye. Kuko kukwishyuza ndabizi ko ari nko kwiyereka w'umusaraba. Yame yuzuye, dore urayafite. Mbona reka ibyo bintu, ufata 500. Ubu se 500 aramariye iki? Ubu se urimo aha uri kumbwira ngo landlord ngo we na Baba. Ubu se ugiye ko bagiye kuyinsoramo, none urabona ndi bugiye. Fata amafaranga yawe. Noneho amafaranga ndi buguhe niyo urishyuramo inzu. Bite se? Bite byawe? Ni byiza. Meze neza. Nari nagerageje, urumva, urabona kari akanyakure wari wambwiye, kari aka Jungsu, nagashyizeho. Ni rero muri Philippine nayo nari nayishyizeho, sibyo? Ahubwo ariyo nari nsigaje gushyiraho, nari izina ryayo, ariko ndebye muri ya message. Sha, gerageza nyine wowe urebe. Rero ujya Ntabwo afata. nayemera. Ufite urabona bitanu noneho, sibyo? Ni ukuvuga ngo sibyo, usibye yo niyo yari isigaye, niyo yonyine yari isigaye, bigahita birangira. Ariko izindi nazishyizeho. Mwese Reba, kutashyiraho reba iyi ngiyi wari wambwiye. Igihe umaranye Ariko flash. nawe wajya gutenguha nanjye buriya arantenguha igihe cyose. Aranengwa, ariko ururimi ruvuga abandi rwiyibagiwe ngaratenguha. Arani mbivuge, uyu muntu uramuzi? Ese ufite ikihe Uyu muntu kibazo? muraziranye? Mumeze neza mwebwe? Arani mbivuge. Tumeze neza kabisa. Mubwire. Tumeze neza bya hatari. Filime nazishyizeho. Iyo Nazishyizeho. wambwiraga sitagiyeho ni igihe Iriya. utashyizeho. Ego sha DJ, nawe ibintu usigaye nkora none. DJ, Uzi ko ntacyo. uzatuma Korera nigendera. umukiriya, ntacyo, turaza ku bwonko bwo turaza kuvugana. Arani amafaranga yanjye ntabwo wayatwara. Njye ntabwo uri buwuce kutababi. Fata amafaranga yawe 500 mu mafaranga yose undimo, ntabwo ngo nayemera. Si ubwo uri kunsuzugura kubera 5000 gusa wowe? None se si uyandimo nyine? Abana bo ntibakimenya no kugira umutima wihangana. Umuntu ndi kumubwira ngo ndamuhereza aya ngaya, muhereza aya, kandi ubona n'amafaranga yose mfite wayabonye. Wayabonye? Do, kandi ubwo ni 5000 ashakamo gusa. Ngakira, fata sha, fata ugende ube. Ndetse ko Arani, reka mubwize ukuri, reka mubwire, muri iyi karitsiye y'iwacu uyu muhungu witwa Arani niwe nyangamugayo tugira, rumba niwe muhungu mwiza tugira n'igitanga. Uza ahantu babaye n'umuhungu witwa Babo, baba mu kazu keza cyane. Nagiyeyo, urumva kuri uyu mureba buriya ni inyanga. Arani, sawa, urakoze cyane, unsurize Babo, Imana iguhe umugisha. None Wayishyizeho cyane, igenda. Filime nibyo nakubwiraga, urumva? Nyine mbwira, wazishyizeho? Filime nazishyizeho. Uziko nsize abantu mu rugo bategereje ko nzana flash. Ariko nari nakubwiye ko uyu munsi, urumva, ndaguha poromosiyo, ntabwo uri bunyishyure, usangire ku isambusa. Sha, umva, mbabaranje gutora flash, ntabwo nje kurya amasambusa pe. Gusa urakoze nyine, ariko nawe watinze, niyo mpamvu. Noneho sibyo, wowe ugiye kwirukanka, sibyo? Ni iminota Iruke njya iminota he? Ndiruka njya he? Nta nubwo wanyeretse ndebe nimba zagiye, ngiye sinzi ibintu. Igeze kuri 77, nari naza kubikwereka. Uriya muginga ari hano, icara dutegereze rero zirangira. Ubu urumva nakicara amasaha angahe ndindiriye flash? Imaranye iminsi ingahe? Utangira kuri ya gahunda wambwiye yo kuza kugusura. Sha, reka banze nyibwire. Nese sinkubwiye ko nese singirimo bigiye kuzura, wabaretse bikarangira? Nese urajya ngo mbyihutishe gute? Dore bigeze kuri 79, reka birangire, urimo urabireba, tube twiganira ibindi. Umva, reka ngende, akantu ngiye kujya gutora hariya, ndaza nsanga irangiye. Reka nguhe agasambusa ugenda urya. Urakoze, ariko ntabwo nshaka. Ntacyo, uhita unyura urasanga birangiye, nta kundi, bigeze kuri mirongo Mba icyenda nisanga wambeshya, umenye Kandi ko bigeze kuri ntabwo 90. mwishyura. Sinzi ibirasi aho bigeze. Kandi umenye ko ndimo no kuma amafilime, sinkwishyura, ndimo ideni. Uyu munsi ntabwo unyishyura, sinabikubwiye se? Imana ari bukwishyure, nta Ariko kibazo. Yago no kuza ko duhurira hahandi uracyayibuka? Mba tuzabivuga. Nta kibazo. Ureba hano, ngwino nkubwire. Ntigusha wa mukaritasi mubana ari he? Uwuhe se? Wa mukaritasi mubana.